umurimo niwe mwana Yesu niwe mwana Yesu niwe mwana isi yose imenye ko Yesu ariwe mwana amayahanga yose imenye ko Yesu ariwe mwana inimi zose zature ko Yesu ariwe mwana Augusta, Shaka, Namajia, Chutka, Savit of Gengo. Piratorera ndetse ku musaraba ngo umwami w'Abayuda baramubwira ngo wibeshe ariko aragaruka nababwira ati icyo nanditse nacyanditse nagira mubwire icyo umwami yakwandikiye yaracyanditse Hallelujah. Hallelujah. Yaranditse ko uzahabwa amahoro nta uzabivuguruza. Yaranditse ko uzarama nta uzabivuguruza. Hallelujah. Twese ama tuvuge ngo icyo yanditse yaracyanditse. Yaravuze ngo uzamutsinzi no kurushaho nta uzabivuguruza. Hallelujah. Naki, Naki.
ntabwo tuzibagira ineza yawe ntabwo tuzibagira ineza yawe Yesu shiyarabasa yararegote yararegosi yararere beso yararabakashe yararere Se wa kuye no urufu Nami wanya mkije yiriba Oh Se wa kuye no urufu kwawe ugo nabonaga bikomeye waracura nk'umuriza kumbwira magambo meza Yesu nabona ukuboko kwawe ugo nabonaga bikomeye urazura nk'umuriza Bungira makabo meza Twese ntayindi Ntayindi ndirimbo Numva mu mutima Uretse yakuvuga Ngo Yesu warakoze Ntayindi ndirimbo Ntayindi ndirimbo Yeah.
kuvaho tumukomera mashi Yesu ni mwiza Petero yaramubwiye ngo twakuvaho tukajya he Pawulo ufite amagambo y'ubuzima yagiye amubwire ngo niwe afite amagambo y'ubuzima niwe arimo kukubwira ayo magambo niwe arimo kukubwira ngo ntuzapfa uzarama kugira ngo wamamaze ineza n'insinzi tuyiteke umwami imana yatanze itegeko abagore bamamaza inkuru baba benshi uyu mugoroba twaje kwamamaza inkuru nziza uyu mugoroba twaje kwamamariza abarira ko hari umwami atanga amahoro hari umwami ahindura ibihe hari umwami atanga agakiza